ubwo se ushobora kumbwira ute ngo umuturage bamutegurira ejo heza he kandi ayo mafaranga yakoteza kwa yakoteze heza he yamaze gupfa ngakeye musaza yego na tubahaye ikazi yamaze gupfa ubuza abantu bamaze gupfa baragiye muri ejo heza bakabura nuko babahamba bakabura nuko babahamba kandi amafaranga yabo batarimo bazi password nta wundi yize Akari jitira yo na ubuse wavuga ngo umwana wawazi password yawe ya telefone wera kuri telefone gusa mbere yuko urya kuri mobile money ngo nuzapfa azaje kuyabikuza nifite makazi bazangwe se uko tubona ngo ufite konti ngo murejo heza ngo ugeze hehe wizigamira nagije ndamubwira ariko se ubundi ubwo uzajya mwicara muvuge ngo murizigamira ufite akazi ufite ibyaho uzigama naho ukura gihe urambaza iki utahafite we umubaza iki byikise mwaramutse musaza yego yego umubaza iki utahafite bari mu nyungu zabo bagashaka ngo mubafashe uruganda ngo mubafashe kwegeranya ubutunzi buzabatunga buzibasazishe bategure pension zabo mwe babagira urwego babazamukireho ubundi nibagera hejuru urwego barukurure narwo barujyane hejuru mwe musigare muri bakirerese hasi mu manga manga Rubanda baragowe Rwanda rwarago ni rwo rwampagurukije kugira ngo mpaguruke inyungu zarwaho zapfiriye kose mpajagajage ndengere rubanda uri inyungu zabo nzikureyo nzibereke dore ngizi muzitware nizanyu bwite bigenge abantu bararenga ngo ejo heza umuntu ngo ateganye ejo heza bayabike bayakoresha bayacuruza noneho bo bunguke batera imbere wowe nunafa kandi ari wowe upfanye password noneho ayo mafaranga bazava yate ninde wayakurayo kwa password imenywa na nyiri kubicayo ayo mafaranga kandi nta wundi wemerewe kujya gukura ayo mafaranga kabuze niyo waba wapfuye ababeshi noneho ibaze nk'izi za case sociale ibyo case sociale batuzikari y'abakozi ba leta yego ariko leta iteganyiriza za pansiyo zabo kwaka kazi urugero wenda ngiye nko kwaka kazi mu gisekirite mu gisekirite bakabwira nk'uriya mukoresha wawe ngo nakuzigamire ngo nakuzigamire urumva akakugenda ibyo akagenda yagukata buri kwezi urabona ko ari akari ari akazi kadafatika rwose kujya guhingira umuturage ni nka nyakabyizi wana ni vugasiba ugasiba noneho ari yo igihe ubivamo ari igihe ubishingukamo ukabita ukabivamo kuko nta nyungu zirimo biragushazisha biguhombya bigukerereza nk'abana b'abasore bakiri urubyiruko byo kwizigamira za kawuti zabo baba barafunze ku nyungu zabo kugira ngo bakunde bakate abarebaza abakozi barayabakata ari amafaranga kandi ntibazayabishyure kugira ngo uzayabone bigusaba hafi y'inkiko n'abacamanza n'abaroya bavuka mpuzamahanga bakaza kuzi kuburana urugero wenda nakozemo nk'imyaka nk'itatu amafaranga banyweyemo amafaranga agera yenda nko ku 1,500,000 cyangwa 500,000 ayo mafaranga ntayo uzabona uzayabona ugeze imyaka 35 nabwo nudahaguruka niba ukinariho ngo nuhaguruke ngo ujye kandi nabwo warambye nta wundi wayaburana ayaragiye urumva ni ka gatsiko kaba kiteganyiriza mu bya rubanda miliyoni zigera nko muri 13 z'abanyarwanda harimo abantu yenda nka miliyoni 5 cyangwa zirindwi ifite icyo kibazo amafaranga agenda gutyo bayamira batanayasuzuma ngo habeho n'impirimbanyi zihaguruke ziyahirimbanire ziyabaza abanyapolitike n'abo banyamishinga n'izo kampani n'izo leta urabizi ari iyo rigiye umuntu apfa mu buryo butunguranye bw'impanuka bamwishe se yenda mwipfa izo miliyoni nazibanzigamiye ngo banzigamiye zizakurikiranwa nande ura najyayo nanabimenye bashobora no kumuhitana
musigire bakunde bayegukanye kugeza hasanga asohoye menshi abisiragiraho gusumbya ariyo nyirizi na gahita ava ku kirego urasanga ibintu mujya muvuga rimwe na rimwe risa nibyo eh nibyo ariko rimwe na rimwe igitse kinini na pana gace gato igitse kinini byo tuvuga nka 98% kwijana bibari byo wenda kabiri kwijana tukaba twakaburira ibimenyetso kubera abo bakabaye babitwereka barabizimangatanya muri politique abantu bazi ubwenge baranabibona ariko mu rwego rwo kugira ngo buke bwongere buke bakitsekera ariko bitavuga ko batabibona batabitekereza batanahura nabyo bitanababangamiye bitanabakandamije bitabababaje baba bababaye bibigaragaza biragaragaza ngo ni inyungu rusange kandi we warabuguze kandi akakubwira ngo jya no kwa noteri ubwandikishe ngo bube confirm ndi ko ari ubwawe warabuguze cyangwa ubutuyeho igihe kirekire kakondo yawe itaka ryawe aza arakwimuye nk'impehe nk'umucyakara gukuye mu bya waragucyakaje gakonda kayigutwara ni ikibazo mu gihe tukiri aho nanone hari izi companies imiryango y'ubwishingizi nyine nka za sonarwa za sorasi radianti ni izindi nzi za sorasi ni nyinshi izo ko iyo umuntu agiye akishinganisha cyangwa umuryango we nibye byose ko havuka ikibazo tushiremo n'amabanki n'amabanki ibigo by'imari babicamo abaturage urabona ko biganwa n'abakiriya batandukanye bagera hagati aho kampani imaze gukura insurance company se cyangwa iyo banka se bagahita bayigurisha ku bashoramari bikorera ku giti cyabo ntibahamagaye babandi bafitemo ibyabo ntibahamagaye babandi babikizemo yabo cyangwa bishinganishije abanyamuryango yabo cyangwa ngo bamurikire bariya abantu ngo dore aba nibo twakoranaga nabo bagahita bahindura n'izina ry'icyo kigo mu kwitwa nyete none bo bakakigurisha amamiliyoni amamiliyaridi bakigendera bakariganya rubanda mwasigaye mugasigara mwangara mwajya no kubaza ibyanyu bakababwira dosiye ntizihari nazo tubona niko biba bimeze kandi ugiye kumva ibintu bigiye kubasitinga muri iki gihugu uburyo tugiye kuryoza abavani nk'ayanyangara muri izo nzira abanyapolitike bari kwiga icyo kibazo abanyapolitike tuvuga bigenga b'imbere mu gihugu n'abo mu banyi n'amahanga n'imiryango itagengwa na leta yose tugiye guhagurukira icyo kibazo tubaze wowe wari muri banki populaire banki populaire iracyariho cyangwa mwarayigurishije nimba banki populaire itakiriho abaturage babikize amafaranga yabo barayabonye bose n'inyungu cyarakemutse bigaragara ko bya bindi twavuze ngo abapfa ntibayabone n'imiryango yabo ntibayayibahe ntibabahamagare ngo kanaka turabona muri sisitemu yarapfuye kandi yasize afite amafaranga hano na konte kuyafata kuri konte sisitemu bihita byigaragaza umwana wa yafashe irangamuntu bihita byikonekitinga kuri ya yindi wa mubyeyi kubera babaruye kuko ibyo bintu iyo serivisi batayiha rubanda nyine bamara kureba ko yapfuye n'uyu mwana nta makuru afite bakayarya noneho buriya bwishingizi nk'ubu nk'urugero abari muri sonarwa sonarwa yaragurishijwe ihindura n'izina koje banke ngwiki ngo bayigurishije na ekwiti koje banke nayo bayigurishije na ekwiti kandi ekwiti ntabwo ari intuza buriya ntabwo ari ikigo cy'imari nyarwanda y'abanyakenya kandi muri kenya nabo si yabo ni iy'abantu bo mu bwongereza za UK ni ukuvuga ngo ejo n'ejo bundi rwose iz'abashoramari mpuzamahanga uzamusangayo kujya kubimubaza mu gihe bo bagiraga imbaraga zo kukukangurira kujyamo ukabitsama yawe n'abantu bari bari muri koje banke yego ngira ngo ubwo bahita babafata gutya bagahita babajyana nyine bagahita baba ekwiti niko biyumvika
na gutya hanza ha ariko giye kuri teru kajyayo wari ufitemo nk'amafaranga yawe wenda nk'urugero maze umwaka utajyayo maze ibiri ugaruka usanga byose byarahinda wenda baragufunze wari warashimishe waraburi wirengero cyangwa warahungiye mu mahanga ukabura n'ukugiye kubareka naho bareka kuko urega ni uregera nibo basinyuye kugira ngo iyo banka bayihirike bayicyangwa bayigurishe cyangwa iyo insurance company cyangwa umushinga runaka wavuye mu maboko y'abantu runaka wagiye mu maboko y'abandi bantu bakakubwira genda ushake ba bandi mwari mufitanye amasezerano ube ari burega wabarega ubakuye barafasha amafaranga bakayigendera tuvuge yenda baranabikoze bafashe iyo barahinde babajyanye ariko nta nubwo ariko bari bakwiye kubigenda bari bakwiye gufata abanyamuryango bakabicaza twebwe kugira ngo ibanki itere imbere ni kubwanyu ni kubwanyu none bibaye ngombwa yuko dushaka inyungu dushaka inyungu none kandi izo nyungu bw'abanyamuryango namwe zizabageraho namwe zizabageraho bityo rero bigiye kugenda gutyo tugiye kugurisha iyi banki yacu tuyi abashoramari ijana ku ijana cyangwa 80% twe dusigaranemo 20% namwe yanyu irimo ubwo ni ukuvuga buri nyungu zizagera ku munyamuryango wose wari uri muri iyi banki bo baje no gukora neza gusumbya uko twakoraga niko karusho tubashakiye abantu cyangwa bazakomeza bakore nk'uko twakoraga miliyari zose buri munyamuryango wawe uri muri iyo banki azabonaho asi azajya abonaho inyungu